Kimwe mu byafashije u Rwanda gukemura ibibazo byarwo muri iyi myaka 30 ni ukwishakamo ibisubizo hashingiwe ku muco wacu Homegrown Solutions. Muri urwo rwego kandi gahunda zirimo Gacaca, Ubudehe, Umuganda, Girinka, guhura urubuga abagore mu nzego zifata ibyemezo, politiki yo kwigira n'izindi byatumye uyu munsi hari n'abandi Banyafurika ndetse n'abakuri babifataho urugero rw'ibishoboka. Ni gute nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubu buryo bwakomeza kubera u Rwanda na Afurika igisubizo no mu bibazo bishya by'isi ya none? Radio Rwanda tugira ikiganiro twita Isi ya None, birimo mihindagurikire y'ikirere, ibibazo by'abimukira n'iby'imico runaka iterwa n'uko isi yabaye nk'umudugudu. Reka mpere ku cyoroshye nko kuganira gusa. Mwebwe mushinzwe amakuru n'iki buvuze umuco, uvuga ibyo dukora cyangwa ibishingiye ku muco, reka nanone nsigaye mbivuga kenshi n'ubu ndabisubiramo. Barore mushake ukuntu umuco w'ururimi rwacu udacika, ukaba ikintu kiri aho kimvange. Uvuga Icyongereza, avuga Icyongereza, uvuga Igifaransa, avuga Igifaransa, nubwo babivuga nabi nabyo, ariko byo ntabwo. Ariko noneho Ikinyarwanda. Ikinyarwanda ngira ngo muzashyirireho porogaramu. Buriya kera nkiri umwana w'impunzi mba mu kambo, igihugu nize Ikinyarwanda kenshi usibye ababyeyi batubwiraga Ikinyarwanda ni nacyo bari bazi. Ariko n'abandi bose tubana Ikinyarwanda, dutangira na za primeri twiga Ikinyarwanda. Ariko icyatumye menya Ikinyarwanda nubwo kitari kenshi cyane ariko kirumvikana, hari porogaramu najyaga nkurikira kuri Radio y'u Rwanda. Muri mu buhungiro. Ndi umwana. Yitwaga ngo ese wari uzi ko. Murayizi nyirabuhungu ko babiri. N'ubu turayifite. N'ubu mwarayikomeje. Burya ni iya kera cyane. Ese wari uzi ko. Ariko ntibigishaga n'Ikinyarwanda gusa nk'ururimi, bigishaga n'ibikorwa. Hari n'icyo kera icyo gihe nabyize. Aricyo nize bavuga imiti y'Ikinyarwanda, bavuga uta n'iki muri iyo porogaramu. Ndibuka rwose ndi umwana ari ese wari uzi ko, baza kuvuga. Kandi naho nkuriyeho nagiye muri ibintu nk'ibi ngibi twanyuzemo, baza kuvuga ukuntu kuvura igikomere iyo wakomeretse. Ushobora gufata inyabarasanya, urazizi, sinzi niba umukobwa we ntabwo abizi. Gufata inyabarasanya ukayihonda, ukayigira ute amababi yayo, ukayashyira aho wakomeretse. Ntabwo rwose narabikoze, narakomeretse muri 1982 cyangwa 1983. Ahantu twabaga ntabwo twari muri izi ntambara z'abaturanyi n'iki. Nta miti bahari, ntaki. Nibuka kuri iyo porogaramu wari uzi ko, nibuka ko wavuze inyabarasanya. Inyabarasanya ni ibintu usanga mu mirima. So ndabifata ndabikora, nta ni bandage yari ihari icyo gihe aho twari turi. Mfata ikirere ndahambira mpiramirizaho, ni uko nakize ahantu hano kuvura. So urubyiruko rwacu rero n'abakuru b'Ikinyarwanda bavuga ukayoberwa, kivanze n'Ikirundi, ni Kinyekongo, ni iki Gande, muzafashe mushyireho porogaramu mujye mubigisha. Hari ikintu cyaje sinzi aho cyavuye, niba ari kujya mu kiliziya cyane. Mu kiliziya azi ko
ahereza ukaristiya so buri kintu cyose cyabaye guhereza ariko nababwiye ubushize mbasetsa ndabwira ariko kwirahira mu Kinyarwanda uvuga ngo yampaye inka bikwerekwetsa umuntu uko utavuga guhereza uvuga guha guhabwa yampaye ntabwo bavuga ngo yampereje inka ubugira ngo niho bigeze nibyo bazajya bavuga uvuga yampaye namuhaye guhereza ni nko gufata ikintu gutya kwa ubwira umuntu uti mpereza icyo kintu niyo akiti yo gufata ikintu ariko guha umuntu kumugenera ni byinshi cyane cyavuga ntabwo bayihinduye ntabwo n'ibindi byinshi ibyo nagira ngo mpere kuri ibyo rero ariko ni ngombwa mudufashe mu gahara hari abatabizi abana batoya cyangwa batarabizi iyo birahari abatabizi abo ni abarakori the innocent category hari abandi babizi ariko ngira ngo bibwira ko kubigore kuko abivuga utyo ni ubusitari so ariko twebwe icyo dukora dukwiye kwigisha abantu bariya batabizi kuko ku buryo bufite ishingiro bakaba bakwiga bizabatwara umwanya bizabatwara iki abashaka kubigoreka babizi icyo ntacyo twabakorera kubyihorera ariko hari ikintu bavuga umuntu yazi ubwenge ni byiza ushobora kubugore reka mbivuge mu cyongereza an intelligent a clever person can act like a fool whenever they want whenever it suits them but a fool to act like an intelligent or clever person biragoye so but an intelligent person can have both you can make yourself a fool if you want but you are intelligent nibyo byurwo rurimi tuzarubahe barumenye bamenye ururimi rw'Ikinyarwanda ariko ari abantu bafite icyo bashaka kurugorekaho cyangwa iki ibyo ntuzahobuza bazabikora ntabwo ari kimwe rero no kutarumenya kuko iyo utaruzi ntufite uburyo bwo kurugoreka ubishaka kundi naho rero imico yacu ndagaruka ku kwibohora buriya kwibohora byabaye umuco byabaye ni ideological ni ibintu bijyanye na politiki intekerezo ya politiki byabaye rero ndetse iyo tubona tuva ku busa tukaba dufite aho tugeze ntituragera kure cyane aho twifuza byabaye umuco abantu bamaze ku muri politiki yacu muri kamere yacu nk'u Rwanda icyo nifuza icyo nakangurira abantu dukomeze ibibazo byabo batitera ibibazo
biba umuco umuco nabiribona iby'amashuri noneho abantu bakanayagana bakwiga cyangwa iby'amavuriro abantu bakajya yaba afite uko yumva atameze neza akibuka kugana ivuriro cyangwa biriya twashyizeho by'abantu bakora bafasha bakora ibikorwa by'ubuzima bagana abantu bakababunganira biriya ni umuco maze kutujyamo wa politiki w'imikorere wo guteza imbere ndetse twakomeza tukarushaho tugahera ku byo tumaze kugeraho dufite mu bikorwa remezo mu mashuri mu by'ubuzima by'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo twihaze kandi tworore duhinge bya kijyambere duhahira amasoko kugana amasoko no gushaka kugira ngo tugire ibidutunga bitubutse kuri buri wese ntabwo ari ibyo bikorwa gusa inyuma iyo nyuma yabyo hatari umuco nibi by'isuku isuku tugira haba mu mujyi haba mu mago haba mu byaro haba he ni umuco ufasha iterambere ry'igihugu ibyo rero birafasha kandi bifasha gukemura ibibazo ubundi abantu ibibazo abenshi barekera leta ngo izaza ibikemure kandi bakwiye kuba babikemura no hagati y'abo bantu bakishyira hamwe gusa bagakemura ikibazo birafasha bifasha igihugu bifasha abagituye ni umuco mwiza dukwiye gukomeza gukoresha gukemura ibibazo naho ibibindi by'amatora tugiye kujyamo byo tusaba ngo badushyigikire dukomeze tubayobore nta kindi kiba kiri mu bitekerezo ni ukubayobora muri ibyo bikorwa birushijeho bikaba byinshi bigatera imbere mubivuze kenshi abanyamakuru b'ibigo by'itangazamakuru bigiye gukomanga ku nteko y'umuco bagiye kujya muri MINEDUC ariko baravuga batese turabikorera murashyiramo amafaranga Your Excellency icya mbere ntaranashyiramo n'amafaranga biba byakundaga umuntu yabishyiramo amafaranga ariko nka porogaramu yo ku maradiyo cyangwa iki abantu bashobora gushyiramo amafaranga kugira ngo izo porogaramu ariko aba mbere bica urwo rurimi ni nabo banyamakuru ubwabo arashaka ko bamwishyura kugira ngo avuge ururimi ruzima ibyo kuri porogaramu tuzishyura abantu bakwishyura kugira ngo porogaramu zihoreho kandi ubwo bituma nyine ababa bafite amaradiyo na za televiziyo bashobora kubona amafaranga ariko ntabwo nakwishyura umuntu ngo yo kugoreka ururimi